muhaye ikaze nanone kuri Bansi The Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye bageze ibiganiro bitandukanye. Mwe nanjye dohote uwimuhe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Turakomeje mu cyigisho cyiza turarebera hamwe amabanga atandatu cyangwa se ibintu bitandatu wakora kugira ngo umugabo arusheho kukwiyumvamo dukurikije psikoloji y'abagabo. Hari abantu benshi by'umwihariko abakobwa n'abadamu bajya bangisha inama bakambwira bati tubana n'umugabo tugakundana ariko igihe kikagera ukabona umugabo arimo aragenda biguru ntege, ese biba biterwa n'iki? Ntabwo iki kibazo kiba gifite abakobwa n'abadamu bifuza gushaka ndetse no mu rugo. Hari igihe umugabo rwose ujya kubona ukabona ibintu z'ukuntu birimo kugenda. Ese wakora iki kugira ngo uko bwije n'uko bukeye umugabo ajye abona ko uri umuntu ushyashya, uri umuntu w'agaciro mu buzima bwe? Turifashisha igitangazamakuru cya Brain cyo kuwa 14 z'ukwa 5 2023. Ikintu cya mbere, umugabo agomba kukubona nk'umuntu ufite icyo akora, nk'umuntu ufite umumaro, umuntu utarimbura mukoro, utari inkora busa. Ni ngombwa rero yuko kugira ngo umugabo ajye ahora gutekereza ko uri umuntu ufite ubuzima abayeho nubwo yaba adahari. Kora intego z'ubuzima, kora goals z'ubuzima bwawe kandi urwanirire kuzigeraho. Ibyo byose bituma wiyongerera icyizere, wigirira icyizere. Igihe cyose uba hari ikintu ubasha gukora, nk'uwo ruteza amakiro ko umugabo abasha kugira ikintu agufasha, ahubwo ukamubera inyunganizi, rwose ahora agutekereza. Ntabwo murwaza umutwe na stress yuko buri kanya umusaba ibintu byose n'utuntu duto ushobora kwikora ngo ube watumusaba. Hari abagore rero bagira impano nubwo bafite amafaranga yawe bakayakunya bakayahisha, ahubwo bagahora basaba amafaranga abagabo kandi bafite n'akazi. Rero ibyo bintu binaniza umugabo, bituma atagukumbura aho ari hose. Igihe kikagera rero kukwiyumvamo bikagenda bivaho, menya neza yuko ugomba gutuma ubuzima bwawe bugenda neza. Ibituma ubuzima bwawe bugenda neza nuko ubasha kugira ibyo upanga byo mu buzima bwawe kandi ukabikoraho, kandi biguha amafaranga byose ntibiba ngombwa yuko uhora umusaba amafaranga nubwo waba uyafite. Ibyo rero ni ikintu kibi abagore bakunda gukora rwose, yaba ari umukunzi yaba ari uwo mu rugo. Ugasanga igihe cyose umuntu ateza amakiriro ku mugabo bakundana cyangwa se n'umutware we. Rero ntabwo ari byo. Ikintu cya kabiri, ni ngombwa ko ugomba kumenya ibintu akunda mu buzima, icyo twakwita hobbies ziwe. Ugomba kuzimenya kandi ukamufasha kuzijyamo. Ni ngombwa rero yuko ibyo akunda umufasha kubikomeza abikunda. Ikintu cyose umugabo akunda ntabwo ugomba kumva ko utagikunda ngo ubuze uburenganzira bwo kugikora. Ntabwo ari byo. Hari abagore babona nk'abagabo bakunda imipira rwose ugasanga byabangamiye. Ntabwo kuba umugabo akunda umupira bibasha kugira ikintu biguhungabanyaho, ahubwo byaba byiza unamufashe no kureba cyangwa no kujya kureba bibaye ngombwa. Usanga abagabo bakunda siporo abagore batayikunda, bakumva yuko kuba umugabo yagiye muri ziriya nzu abantu bajya gukiniramo cyangwa se bitorezamo cyangwa se bakoramo siporo, bakoramo exercise kugira ngo ubuzima bwabo bugende neza, umugore akumva yuko ari gupfusha ubusa. Nshuti yanjye, ibyo bintu rero n'ujya ubirakarira yagiye ukumva ko arimo kumara amafaranga, ibintu bizajya bituma atagukumbura. Ahubwo ni byiza yuko ahubwo nawe yanabyibagiwe umumotiva akajyayo, cyangwa se rimwe na rimwe ukanamuherekeza. Ibyo bintu bimuha imbaraga zo kugira ngo arusheho kugenda akomeza kugukunda no kukwiyumvamo kuko ntabwo umubangamira. Gatatu, nawe ibintu byose ukunda, ibyo ukunda ko wakora ubimusangize kandi umurarikire kuguherekeza, cyangwa se mo kimwe ubimuganirize kugira ngo atazajya akubangamira abikubuza. Buriya hari igihe ubana n'umuntu kubera ko atazi ibintu ukunda n'ibyo
ushyira imbere ubutarabimuganije mbere hose muri kiri muri fiancaye noneho wabimutunguza akabona yuko urimo kumubangamira rero nk'abantu muba muki muri fiancaye mugikundana rwose bishyushye ni ngombwa kumusangiza ibintu ukunda kandi rwose iyo wabikunze ku mugabo usobanutse igihe cyose umubwiye ibintu ukunda biha gaciro nawe akazajya abigufashamo nibibe ngombwa yuko unabimwemutsa ahubwo iyo wabivuzeho ni kimwe nakubwira ati tujye gukora ibindi ibi ugasanga rwose ibintu bigenze neza ikintu cyakane mwereke yuko umuha agaciro by'umwari koko uha agaciro ibitekerezo ajya azana mu mubano wanyu hari igihe uzasanga umugore n'umugabo arimo kuganira umugabo yavuga ikintu umugore rwose agahita agikubita akagihidebe iyo umugabo yazanye igitekerezo ntukemere cyangwa se mo kimwe wenda unamubwire musase inzobe mu bivugeho hari igihe abona yuko urimo kumupinga kandi umugabo wamenye wabonye ko umupinga ubwo nta kindi kintu uburi buzamubaze nyine ntabwo akwiyumvamo ahubwo ugenda ubona yuko rwose agenda aseta ibirenge cyangwa se agenda asubira inyuma abari kumwe mu rukundo igihe cyose umugabo muri kumwe mu rukundo atajya abona kushyigikira ibitekerezo bye rwose ntabwo agukumbura gatanu mwereka yuko ufite ubuzima adahari mwereka yuko ubasha gusura inshuti mugakina mwereka yuko ufite umuryango mwereka yuko rwose mu bintu byose ubasha gukorana n'inshuti ubasha kukumarana umwanya n'inshuti cyangwa se n'umuryango murakina murabyina mbese ibintu byose ukunda muraririmba rwose ubasha kuba ufite ubuzima adahari ubasha kwiga ibintu runaka bishyashya kandi rwose ukamwereka yuko igihe cyose uba udahari kugira ngo muba muri kumwe uriya abantu bakunda guhorana igihe cyose uzasanga no mu rukundo bigenda bisubira inyuma mwereka yuko ubasha kumuha space akaba ari wenyine mubiye na ukaba uri mu byawe nimba uri kumwe n'inshuti mukifotoza mugakora utuntu n'utundi uri kumwe na famiye mukifotoza musangira mutembera abone yuko ubwo buzima ubasha kubamo ariko iyo utigeze umwereka yuko ubasha gutemberana n'inshuti ubasha kuba mu buzima bw'umuryango ataburimo igihe cyose azumva yuko mugomba gukora na buri kimwe cyose kandi buriya hari igihe biba ngombwa yuko umuntu abasha no kuba atari kumwe n'uwo babana cyangwa se atari kumwe n'umukunzi wiwe rero iyo utabimweretse ngo bimumenyereze iyo mubanye ukabijyamo ahita abona yuko rwose uba urimo guta umwanya cyangwa se no gukora ibintu bidakwiye akajya yibaza impamvu ushaka kujya gukora ibintu mutari kumwe rero ni ngombwa yuko ibyo bintu ubimutoza hakiri kare n'ubimutunguza ntabwo azabigukundira gatandatu ni ngombwa yuko ugira umutima mwiza iyo ufite umutima mwiza ibintu byose ukabikorana umutima mwiza kandi ukamuha agaciro ukamwitaho igihe cyose azakwizera ariko iyo ukunda kugira amahane mu bintu byose ukamushotora ukajya rwose umugaragariza yuko rwose n'agasuzuguro kazamo ntabwo akwizera niyo mpamvu rero ntabwo ajya agukumbura ahubwo igihe cyose abasha kuguhunga ngo yigendere ibi bintu rero ugomba kubiha agaciro ikintu cya nyuma rero ugomba kuba uri umuntu uzi kumutega amatwi ukamwumva ukita ku marangamutima yiwe ukumva ibimutera ubwoba n'ibimuha imbaraga byose ukabiha agaciro ugomba gukora ibintu iyo ubikora gutya ukamuha agaciro bituma ino misemburo rwose y'urukundo ya oxytocin izamuka kenshi kandi akumva uri umuntu w'agaciro abasha gusangiza buri kimwe cyose ba wowe kandi uzajye ukina imikino yo kugira ngo umwereke yuko rwose uri umugore w'agatangaza uri umukobwa w'agatangaza oya ahubwo ba wowe kandi akwizere uburyo ki ibintu byose abasha no kuba yanakubwira uriya uzatinye igihe cyose umugabo afite ibibazo akaba atakubwira nuko yabashe kukubona yuko uri umuntu utabasha kumwumva wumve neza yuko rwose bibi arimo gucamo ubasha kumushyigikira noneho mukayicanamo neza ahubwo uzasa nk'abakobwa cyangwa abadamu nimba umugabo bakundana cyangwa se n'uwo babana abasha kuba afite mu gihe cy'ibibazo ugasanga ahubwo nibwo umugore yamuteye umugongo rero nshuti zanjye igihe cyose umugabo utamwitayeho mu bibazo by'umwihariko
amaranga mutima ye yose yaba ari ya meza cyangwa se ibintu bitagenda neza mu bwigunge niba afite ukuntu yigunze ngo ubihe agaciro ube wanabibonye none ubashe kumufasha gihe cyose kizatuma umugabo atagukunda nabwo azakwiyumvamo buri kiza kubwira ko umugabo atakwiyumvamo nuko na bintu na bimwe byo mu buzima bwe agusangiza ariko umugabo ugusangiza ibyo mu buzima bwe ibyiza n'ibibi n'umugabo ukwiyumvamo ibi rero nubasha kubikora kenshi bizajya bituma umugabo arushaho kumva atekanye muri kumwe yumve ashaka kuba muri kumwe kandi niyo mutari kumwe abatekanye ko ahantu uri nabwo biri amahoro uriya uzatinye ko umugabo ugenda kumva yuko adatekanye kuva kugiye kujya mu bintu bibi nuko hari ibintu wamukinze kera ukabimuturaho mubana ni ngombwa rero yuko nk'abantu muri fiancaye ibintu byose by'ubuzima bwawe ubimusangiza ukagenda umusangiza kimwe kimwe sinwa kubimubwira rimwe byose gahoro gahoro none bigatuma ubuzima bwawe aba umuntu wo kukwizera kandi uburyo umuntu yakwizera no kukwiyumvamo ko bwije nuko bukeye birashoboka ariko umuntu yatakwizera cyangwa se ukamuha impamvu zituma atakwizera nabwo abasha no kukwiyumvamo aragutinya kandi yagutinye akumva ko adatekanye muri kumwe yigirayo mwongeye kuba hamwe ndetse n'ababana mu rugo uyu mugabo atangiye kutakwizera bituma yiga indi mico mibi niba ari imico yo kudataha akaba yikundira ko ari kumwe n'inshuti mu kabari cyangwa se n'abandi bantu azahure n'abandi bakobwa n'abandi bagore babasha kumwitaho none wowe ukasigara uririmba urwubonye rero inshuti yanjye kwinda biruta kwivuza ese hari ikindi kirisho kwambwira mu byo ntavuze cyangwa muri comments niba umushya kwica no kura like wa subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe igiciro kubana namwe mwana nge dohote w'imuwe aho butaha muri video ikurikira bye.